reka mbe story yo kwisiramuza n'uburyo nabiretse abanyoka banuka iba muita ari reka mbe story z'ukuntu ajya kwa muganga ngiye kwisiramuza bikarangira mbiretse nagiyeyo ubwo nibwo nari nkijya mu wa mbere secondaire mu rugo bafasha abana bose bajya kubasiramuza ninjye wagiyeyo bwa nyuma nubwo ntacyo byamaze simbikore ubwo nikuza ahantu nigaga secondaire mu Ruhango mu wa mbere bitaga muresere ngezeyo nkajya mbona abandi bana bo mu bakire bose baragegene nkabona baragegene kaba nitwa Burikantu ariko Burikantu mfite ikintu kimeze nk'ihumbu nkazafirimbi z'ibuganda mfite urunu rw'uruhombo ruva mwa rukagira nk'ahantu wagira ngo ni umupira w'imbeho umuntu yambaye umusumba ukagenda urereta ntagaruro nukosora n'akantu nawe gusa reka njye wijya kumfata nk'aho njye nari mfite ikote ryoroheje kuko ryari riri ku muzigo nawe utoroheje agenze gake reka duko yari umva Burikantu mutamba njye mfite jotemba nziza ariko ntabwo nzano basiramurira mwandangiano basiramurira ndakubwira n'ingaruka zabyo ubwo reka nikoze ku ishuri abandi bana bajya kwiyogoshe bajya koga nta n'amasumi bafite kubera yuko ibintu byose birateguye njye nkavuga nitwa Burikantu umuyisilamu muzima imamu nkavuga n'abayisilamu bagenzi banjye ntibamenya yuko mfite urunu rumeze urujaketi bazanturitse ubwo ngubwo ngeze mu rugo barambwira ngo ariko se shango tuzajya kugutayiriza ryari niko papa yavuga ngo ni ukugutayiriza ubwo ngubwo mbyuka mu gitondo nanywe agakoma ameze neza ndavuga nti uyu munsi munjyane kunsiramuza narageze umuntu wa mbere yinjiyemo bagiye kumukuriraho igipfuko numvishe ukuntu asakuje mita nta igipfuko cyonyine ubwo bari bataratangira no kunkora ubwa kabiri ndaza baravuga ngo hari abasirikare baje muri karitsiye ngo barimo ngo barasiramurira ubuntu ngo nimujyeyo ngo babasiramure ubwo nanjye ndavuga ni ubwa baje hafi yo mu rugo reka njye kwisiramuza nahagera bakavuga ati abasirikare basiramura nta kinya ati kandi iyo winjiye muri iriya tente kugira ngo usohokemo batagusiramuye afazari bayica yose agahinda kaba karongeye karankinduye ndavuga ngo ibi bintu ndabigenza nte nongera nsubira mu rugo ndavuga ngo nasanze ngo umusirikare ngo wari urimo ngo yarananiwe ngo araturika aravuga ngo tuzagaruke ubu umunsi sinakwisiramuza ubwo nongeye kugira imbaraga zo kwisiramuza nageze ahantu umwe mu bayisiramu witwaga Bobakar ubwo hari mu gihembwe cya kabiri mu wa mbere pirimeri umuyisiramu twiganaga bitaga Bobakar abarandabutswe noneho ku rufirimbi ruva nk'aho rukagera nk'ibwana cyane yewe aba yikojeje mu maniga Burikantu ni umusiramu ariko nasiramu ikigo cyose bigiye gufata puu mbanirishije weekend y'umwaka wose ubwo iwacu hari mu Ruhango niga mu Ruhango ubwo mba ndabacitse njyewe ubwo ndabacika ndagenda amara icyumweru ndi mu rugo nihebye mvuga ni agaho ntikavaho ngo icyumweru kabe gakize kandi umuyisilamu wa mbere abaje amaze gukaraga inkuru mu bajama yuko rwose Burikantu ari umuyisilamu wa feke utuzuye ubwo ndongera nkora kuri papa ati papa none ngiye kwisiramuza ko byagenda kose njye kwa muganga mbona umuganga anshiriyeho ajyanye ancaho gutya afitaga akantuza agaparato kariho utuntu tw'utwuma kariho utuntu n'igishinge kiva nkanga kikagera Nyabugogo mpita nabwo mbirika ndavuga nagahu kanjye n'ubundi Imana isanga kadakenewe nari bugakate hakiri kare ibingibi nka bya bindi by'amaturo birirwa batuga ngo dukore mu mamiliyoni yacu duha Imana kandi ari iduha amafaranga Imana igikuraho amafaranga
amafaranga yacu duha yakuye ndavuga ati nakagaho iyo kaba kadakenewe kagaho yari bukajyana ndavuga ntangira gushaka impamvu zose zisaporuta agaho kanjye hanyuma byarangiye gute harangiye gute batelefoni abubakari papa yaje mu rugo papa yaje ku ishuri aje ku negosiya ngo minerivare ngo babe banditse nkuri kizamini ngiye kubona na presidence ngo yabuze ukuntu yihutishe inkuru ngiye kubona mbona wa musilamu twari wari wamenye yuko na silamu yegereye papa amwihugikanya ahantu aramubwira ngo karimu kadasilamu papa kubera ko nawe yari abizi yuko mpora mukwepa aravuga ati nihagira niba bizana na hano ku ishuri ibintu byo gusilamu wakiriye mesaje kuri PayPal numvise LinkedIn ya PayPal kwani godi fayi parase ndayigira ngewe kare ngewe biri gusa muri kayihutishyo nkuru utugeze kugeza ubu bihagaze gute nese ko muri utishye nkuru kandi mube mutanga gift none ubwo muniga yabanjije abwira papa mugani arakomeza avuga koko habe naka gift kweri n'umuntu ngo ibaze kafashe ubuzima bwe bwose akabushyira ku mbuga nkoranyambaga akabushyira kuri internet kandi anabari bikere birimo biranaga dore yari yaje kwihera keza anabari n'utagiye gushuka bari n'ibikeri yari sweetheart baje shiraho keza ajya kubaza ikibazo cy'aho twagiye yapaye nka yori se kari kuyobya gift byagenze bite kuri no live uno abari bikeri biri kuri coding byitwa bya sati narabibonye oni ngogogo niwari nakabwa ubwo umuyisilamu yarajyaganiriza papa ati wacyana ati rero umuhungu wawe ntagatayirije ntagasilamuye papa yigira nk'aho atari abizi nk'aho babikoze kera ariko yari abizi ariko nk'umuyisilamu nawe yarahasebye kuba umwana yaravukiye mu idini ariko gusilamurwa bigatinda bumva bwari uburangare bw'ababyeyi ariko papa aho ngaho araka yaravuga ati reka nkubwire wacyana nagiye kwa muganga papa ari hanze nkajya njya ku murongo nabona bagiye kungeraho ngasubira nkahita njya kunyara najya kunyara nkahita ngo hano nta mwana nkahita njya kwihagarika amugabo unyara nari nibagiwe nkajya njya ku murongo nabona bagiye kungeraho nkahita numva nshatse kunyara nkahita njya kunyara nako kwihagarika aseburika ayi kumva iyo mesaje ni yande nibyanjye reka nkuremo abantu batunze iPhone 16 rero iyi nkuru ni izina ry'imana yirangiza reka nyirangiza natubwiye ubu se ubwo ariko se ko mushaka kugera ubu ngubu ubwo njyana na papa none mpagarariye amagarari aravuga ati wacyana we baragusira mu rugo byagenda kose nta kuntu najya ku ishuri ngo imamu w'abanyeshuri aba ari umpagarika avuga ati siramuza umwana ati uyu munsi baragusiramu papa aciye igiti cyiza tujyana kwa muganga abaganga nkajya mbona barancaho bafite imiba y'ibyuma n'inzembe nkabona barancaho bafite imiba y'ibyuma n'imikasi nkumva umutima mvuyemo nk'iminota ibiri umwuka ugahagarara papa akavuga ati baragukata ewe we kagira ngo nkabwira imana ni imana nibwo bwa mbere nifuje kuba naba umukobwa ndavuga ati iyo ngira umukobwa ni uko ngo bagiye kumata yewe we none ubwo ngubwo ngiye kugera ku muryango ngiye kugera ku muryango ngo igihe umuri barahungiza uri seriye ndavuga ngo nagiye mu muryango bagusiramuye bagusiramuye kugeza ubu byaducanze waguye igihe umuri se biragira gute nakangutse numva kunyara bitagikunda ikigo ryo rero ngo
Okay, bara gusiramu. Ni? Ese kutari kubyemera. Kutinya kubyemera. Keretse mberetse ubu ngubu nibwo nkabyemera ariko ni nge muhungu wanze gusiramu rwanjye na nubu navuze ni reka reka. Oya. Nta musirikare uba atambaye ingofero ni kimenyesha. Naravuze ni njyewe iri kote n'Imana. Navuze ngo sinshaka gushwana n'Imana nge nzaba na tirere na mirere na mirere. Kandi yitwa Karimu, Abdul Karimu. Umusiramu udasiramu ese ubwo. Burana kabeza. Yes! Wow. The pool. Let's get started. That's all I want. We are going to go to Jojo. Jojo, why to give you the Kubayo? Jojo, why you get it? Come, come. Jojo, where are you now? Nababeshe, baransiramu ariko bansiramuye ntari kureba naguye igihumure. Man, oya tubanze twimbrestinge iyi baby lion. Zazayishakiraga ingofero none ntaguzongera no kubona na karabyo. No, tuvuze ko batagusiramuye bataguye baby lion wacikugiwe. Kandi byarangiye shabivuze nubwo ambwira ngo koropa nka koropa akamwa oze ibyombo nka byoza byarangiye n'umuntu yagufashe mateko. Thank you yori urakoze cyane yagufashe bugwata kugira umucakara we yarangiza ko abajya nkora akazi yagombaga gukora oya anshira kuri pressure umutima ukazajya njya kandi natinyaga sister wanjye ku rwego rwo hejuru so nabanaga na sister wanjye yuje nonizi. Se wasobanuye hanze y'igihugu byagusabye kurira indege cyangwa guca ku mipaka kugira ngo ujye gusomana igo sha ariko nyine ibyo bintu by the way ntago nongeye kuva icyo gihe nongeye nyine mfite ubwenge like nifata ni icyo gihe wari ufite imyaka ingahe? Nari mfite like cyangwa wigaga mu wa kangahe? Nigaga mu wa kabiri segonderi nari mfite 6. Wasomanye uri gato koko 13. Ninde wari bunyemere. And I was like 15 by the way. 15 changa. Anyway, 15 waruzi gukora French kiss. Ubu ufite experience y'imyaka 15 yo gusomana. Ubu ni rwo yasaka afite imyaka 30. Guys, nago muri buze kwibasira keza hano ngo mborohere. Kwanga ingahe? No, it was in 2015 and I was like 15. So 2015 and you were 15. Yes. Komeza rata ntibagusaze. Nyuma rero gusa nyine sister njye abimenye yaramfashe ewana nkurura matama obiturusi rwiza rwiza aranantokinga ewana. Kuva icyo gihe sinongeye gusomana. Umwana w'imyaka 15, 10 n'ingahe nawe akwiye kugira ngo njye gusomana.
You can have talk with a boyfriend. French kiss ukamirana ritro ya macangwe romantike urayacira ntuyamira ritro ya macangwe ritro nyine aba bana se babizi I'm not going to be able to do it. I'm stating the fact. Nizina ry'Imana yangira inama yo kununuba ku rugo. Uwa mabanga nuko ntabwo nkubeshye. Uyu munsi tujye tuvugisha ukuri. Uyu munsi abana biga muri tronkome noneho ntibacyogosha, baba bafite imisatsi basutse, bateri inzara mu ma weekend, mu vacances, babambaye utuntu tutamenye, ni inkumi n'abagore bagenzi bacu. Hey, none mwe muri kumbwira uko niko kuri simbishyigikire nyine niko bimeze nyine isi nuko ngo kugenda generation nyine twebwe bigenda bidusiga nuko bisigaye bimeze aha reka twikomereze rero kamukobwa wanjye abantu muri kuntamo imana bahubuye umugisha hanyuma rero keza mwana wanjye just akabiri kiragira kiti a perfect date kuri keza umuntu yagusohokanye akakujyana kuri date ukishima kwa imeze gute date yawe nziza kwa kuri umutipa gusohokana ni date yawe imeze gute nyine ukumva yuko urishimye umutipe nyine ukabona umutipe ufite gahunda rake aje kumfata wenda akamfungurira ngo twagera muri resitora cyangwa ahantu twagiye kudete atama agaflow ya ubundi nyine akambwira neza ari kind nyine ubona ko mfite urukundo then yangiza nyine akamakeya kwa amfata n'ukuboko by the way akariko kugurira intebe ntabwo nakumvisha ariko cyangwa ntabwo kumvisha kuko ari igihe umuweta abigukorera cyangwa umuwetresi wawu tanki yu kubona abantu bakomeje gutamo keza ubundi umuntu umfata ukuboko so iyo uwo muhungu nyine mbona ko ari akanansukira na wine iyo deti mba numva ariyo ari nziza nyivaho nishimye wawu hanyuma se nyine deti yawe nziza ni uko kujyana muri resito nta hari umuntu ejo ndo waje naratubwira ngo akunda ngo kujya kureba inyoni right kujya kumva inyoni z'ibintu kureba inyoni ntabwo mwarimu hari Niki naguma mwari wowe byawe no kujyana muri resto nyuma se yo kuva muri resto nta muzi nta nyine akansubiza mu rugo